mu buryo bw'umwuka abantu bakagenda bagize gutemwe barapfuye kuko yaravuze nabivuze iravuga ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa bivuze ko ubugingo rero budakora icyaha nabwo buzabaho nabwo buzapfa kuko hanyuma y'ubu buzima muri byarangiye avuga ngo hari ubundi buzima iyo apfuye uko twita gupfa nabwo abapfuye ahubwo abasinziriye bisobanura ngo ari umunsi azabyuka hari umunsi uzaba w'umuzuko abantu bapfire muri Kristo bazukire guhabwa ubugingo buhoraho abapfire mu byaha bazazukira gukorwa n'isoni ari abantu babona abantu be baraguye bagarutse mu gakiza nibanezezwe nuko bene se bahindukiye ari abantu basenga ariko mutazi gutanga imbabazi ndajya ngwe ngo ukwe kumenya gutanga imbabazi abantu bazi gusabye batazi gusabye dukura ibintu byinzika mu mitima yacu dukura ibintu bitatuma Imana itubona tubyirukane kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze bene data Imana igiye kuza kwitura umuntu wese bikwira ibyo yakoze. Abukomeye, abuworoheje, ube warahanuye, ube warabwirije, ube warayoboye itorero, ube utarariyoboye, ube uri umuhanuzi, ube uri umuvugabutumwa, nimba warabeshye Imana, nimba warakoze ibyaha ukanga kubireka. Ndabwira n'abantu, niyo waba udakijijwe, niyo waba udakijijwe. Na waba utaremera Yesu ndaguhamagarira kwemera Yesu uyu munsi ukava mu byurimo kuko ibihembo by'umunyabyaha ni urupfu kandi urupfu rusatiriye abantu murakoze reka tusangije ijambo ry'Imana turi busange mu gitabo cy'umanuzi Amosi ibice byaho ni bitanu turasoma n'umurongo wa 14 turasoma ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cy'Imanuza Mose ibice bitanu n'umurongo wa 14 handitswe ngo mushaka ibyiza mwe gushaka ibibi kugira ngo mubeho nibwo Uwiteka Imana nyiringabo izabana namwe nk'uko mwibwira amen Eri niryo jambo numvishe mutima wanje cyangwa umwuka w'Imana nyemeza ko tuganiraho jambo rifite intego ivuga ngo kora ibyiza kugira ngo ubeho mu byukuri ari imirimo abantu bakora cyangwa ari byo bakora mu murimo w'Imana ariko iyo babikoze nabi niba bikore mu buryo bwiza bagenda ariko mu buryo bw'umwuka batariho batariho ari uburyo umuntu abaho akabaho mu buzima bukora ibyaha kandi biraravuze ngo ubuzima bukora ibyaha nibwo buzapfa ariko iyo umuntu yirinze ubuzima bw'ibyaha akabaho mu buzima bukora ibyiza abaho mu gihe cya none ariko akazabona mu gihe kizaza rero iri jambo uyu mukozi w'Imana Amosi Imana irimuhereza yaramubwiye cyangwa se abwira abantu b'Imana abwira bisaba abwira ngo nimushake ibyiza Imana ishimwe mushake ibyiza mwe gushaka ibibi abantu benshi bari gushaka ibintu binyuranye bamwe bari gushaka ubutunzi abandi bari gushaka ibigezweho ariko abantu bakwiye kubanza gushaka ibyiza bakwiye gushaka ukuri ukuri ni Kristo bakwiye kubanza gushaka gukiranuka bakwiye gushaka ibintu bibafite umumaro none ndetse no mu gihe kizaza iyo umuntu rero akorera Imana akayikorera kiranutse abafite ubuzima bwiza kuko abaho none ariko no mu gihe kizaza azabaho nituba iyo umuntu akoreye Imana akava mu mubiri akayambura uyu mubiri ukabura ariko abana n'Imana neza ntabwo abapfuye ahubwo ubuzima arahande hantu bukomereza izina ry'Imana ishirwe hejuru rero nimushaka ibyiza mwe gushaka ibi kugira ngo mubeho ari ukuntu abantu babaho bakagende ko mu buryo bw'umwuka barapfuye mu buryo bw'umwuka ari intumbi mu buryo bw'umwuka Imana itababona mu buryo bw'umwuka abantu bakagenda bagize gutemwe barapfuye
kuko yaravuze nabivuze iravuga ngo ubuzi ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa bivuze ko ubugingo rero budakora icyaha nabwo buzabaho nabwo buzapfa kuko hanyuma y'ubu buzima muri bya rangi yavuga ngo hari ubundi buzima ku bantu b'Imana ku bantu bakijijwe ku bantu bakoreye Yesu rero rwose mwe gushaka mwe gukora ibibi kugira ngo mubeho nibwo Uwiteka Imana nyiringabo izabana namwe nkuko mwibwira nibwo ushaka Imana izabana nawe nkuko ubishaka nkuko ubyibwira mu kazi kawe mu bana bawe ahuba aho ugenda mu byo ukora byose nuko ugomba gukora ibyo Imana igushakaho nubikora uzabaho nubikora uzahirwa nubikora uzabona amahoro ikibazo abantu barimo barashaka iki barimo barashaka ibibi abantu bakigira mu busambanyi abantu bakajya gusinda abantu bakajya kwiba abandi bakajya kuraguza abandi bakajya gutereke ibyo ni ibintu bagenda bashakije abandi bagashakisha ngo imiti y'urukundo abandi bagashakisha iyo gucuruza abantu barimo barashakisha ibintu bidafite agaciro n'umumaro ariko imbere y'Imana nubanza gushaka Imana ugashaka ibyiza ugashaka gukiranuka uzabaho n'ukuri ntabwo uzapfa uzabaho naho twava muri umubiri bibutse yuko umukiranutsi umukristo iyo apfuye uko twita gupfa ntabwo abapfuye ahubwo abasinziriye bisobanura ngo ari umunsi azabyuka ari umunsi uzabaho umuzuko abantu bapfire muri Kristo bazukire guhaga ubugingo buhoraho abapfire mu byaha bazazukira gukorwa n'isoni Imana izakunde gukorwa n'isoni ndagira ngo rero nkubwire yuko turi ku ijambo rivuga ngo kora ibyiza kugira ngo ubeho Imana itujye neza cyane hanyuma reka dusome n'ubundi turebe umuntu wakoze ibyiza ture n'utakoze ibyiza turabisanga mu gitabo cy'itangiriro ibice bine umurongo wa kandwa aravuga ngo nukora ibyiza nuzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyabyituga tugira kurugi kandi niweho byifuza ariko ukwiriye kubitegeka Imana itujye neza cyane uyu Imana yavugaga n'umugaragu w'Imana Abeli na mwene nyina Kayini Abeli yakoze ibishimwa n'Imana Abeli ajya gukiranukira Imana Abeli akajya akora iby'Imana imwifuzaho agatura n'ituro rye n'umutima ukunze umutima ukiranutse Imana ishima ibyo Abeli akoze Imana igaha ibyo Kayini yakoze Kayini ngo yagace bugufa ashaka iby'Imana ishaka ahubwo Kayini yikorera ibibi Kayini amaze gukora ibibi Kayini ngo agirisha rimwe ne nyina Abeli aramwica Imana iramubaza ngo Kayini we mwene nyokari asubiza Imana nabi ngo mbese ndi umurinzi wa murumuna wanjye ndagira ngo mbabwire ngo ari abantu bakora ibyaha bakagira ko no gusuzugura Imana Imana nisuzugurwa Imana ifite umwuka wawe ishatse na nonaha mu masegonda yaba maze kuwisubiza ukwiye kumenya kubana n'Imana ukwiye kumenya kubana nabo baturanye ukwiye kumenya kubana n'abanyetorero ukwiye kumenya kuba muri sosiyete turimo ukwiye kumenya uko witwara nk'umunyarwanda ukiyesha agaciro biberavuze ngo twesha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo Imana acagwa icyubahiro rero igiye turimo Kayini warangije Imana ibonye ibyo amaze gukora iramuga ngo Kayini we nukora ibyiza nuzemerwa nukora ibyiza nuzemerwa iramubwira ngo ariko nudakora ibyiza ibyabyituga tugira ku rugi rw'umutima wawe kurwo rugi ngo kandi niweho byifuza ngo ariko ukwiye kugira gute ukwiye kubitegeka ibyo byani wo biri kwifuza wewe uri kuri iyi wewe uri kugenda ucendera mu murimo w'Imana wewe uri gukora Imana ukanabeshya wewe uri gukorera Imana ukaniba ukibwira yuko uri mu murimo w'Imana ariko Imana itakubona ndakubwiye ngo Imana yemeye ibya Abeli ihakana ibya Kayini bose babaga mu rusengero bose bakoraga imirimo bose baranaturaga ariko Imana
ishaka ukuri ko mutima ataboneka imana ishaka ko abantu bakiranuka ntabwo imana yita ku byukora gusa ahubwo ireba n'umutima uri kubikorana imana tugeneza cyane rero ndakwinginze kugira ngo ubane n'imana ndakwinginze kugira ngo ukiranuke ndakwinginze kujya ngo ukore ibyiza ndakwinginze nimba ushaka kuzabona imana nuko ukora ibyiza ukirinda ibibi iyo musomye ijambo ry'imana mu gitabo cy'umanuzi yoni dusanga ijambo ry'Imana ritubwira ku muntu wita cyangwa ku muntu zitwa Yona Imana yamutumye Ninive ariko yanga kujyayo ngo ahungita rushisha ari mu bwato cyangwa se mu cyombo ngo ageze mu nzira ateze umuraba abantu babe bibereyemo ngo bafinde ubufindo buramubura ngo aho yarije ngo yari ari mu cyumba ngo baravuga ngo wa mugabo uri muntu ki uturutse gukora murimo ki aravuga ngo nyende umubero nubaha imana ngo ariko ubu ngubu iby'Imana ambwe sinabikoze arababwa ngo nimumfate munjugunye mu nyanja irabaturiza mwigende bamujugunyemo ngo Yona ngo amara mu nda y'ifi iminsi itatu uwanze gusenga imana mbere agiye gusenga ruka we nibigeragezo asengera mu nda rufi iminsi itatu ngo bukeye ngo urufi rumuruka hakurya ngo rumurutse ngo arakomeza ajya w'Imana amushakaga kwajya ngo ahageze arababurira abwira umurwa w'ine nibatumva mwa murwa we nimunyumve mu minsi 40 kano anagiye kuharimbura ngo abantu babyumvishe ngo umwami waho agira ubwenge arangije avuga ngo mweka duca bugufi twambe bigunira kwinginga imana tuyisaba imbabazi nubwo urupfu rwari ruje ariko niduhindukira tugatereta imana tugakora ibyiza kubaho turabaho imana ihabwa icyubahiro gusenga kuwo mwami n'abantu bituma imana yisubiraho ngo Yona we yaragiye ajyana ku musozi ngo ajya kwitegera rebe ibintu bigiye kuba ku bantu binini niyamenya ko imana yahinduye icyerekezo kubera ko abantu bavuye mu bibi bagakora ibyiza bibiri ivuga iki bibiri avuga ngo Yona aho ngawe imana ngo imumereza akayuzi kuko ari igihe cy'izuba ngo bukeka mutwikira izuba ngo bwije ngo imana ishamo udusimba bitu inanda ngo turuma rwa ruzi ruruma bukeza uba ari mwica mu mutwe imana ngo ababazwa nuko ako kayuzi kumya Yona imana iramubwira ngo ubabarwa niki kubabarwa na kayuzi utahinze utazi umunsi katerewe nge sinarinwe kubabazwa n'abantu banjye bagiye kurimbuka ngo Yona abwira imana ngo ndababaye ndetse ndarakaye bikabije ndikumva nanakwiyahura ari abantu babona abantu be baraguye bagarutse mu gakiza nibanezezwe nuko bene se bahindukiye ari abantu basenga ariko mutazi gutanga imbabazi ndajya ngwe ngo ukwe kumenya gutanga imbabazi abantu bazi gusabye batazi gusabye dukura ibintu by'inzika mu mitima yacu dukura ibintu bitatuma imana itubona tubyirukane ahubwo dushaka ibyiza Yona ararakara ariko imana ibabarira abantu binini aho dusoreje rero ni mu ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abaroma ni ibice bya bibiri umurongo wa gatandatu hari ijambo ry'Imana ryanditse rivuga ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze bene data Imana igiye kuza kwitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze abukomeye abuworoheje ube warahanuye ube warabwirije ube warayoboye itorero ube utarariyoboye ube uri umuhanuzi ube uri umuvugabutumwa nimba warabeshye Imana nimba warakoze ibyaha ukanga kubireka ndabwira n'abantu niyo waba udakijijwe niyo waba udakijijwe nawe waba utaremera Yesu ndaguhamagarira kwemera Yesu uyu munsi ukava mu by'urimo kuko ibihembo by'umunyabyaha ni urupfu kandi urupfu rusatiriye abantu umuntu yapfa akicwa n'impanuka umuntu yaryama bugacya atakiriho yapfuye ariko ndagira ngo nkubwire ngo wakwicwa n'ibyorezo bigiye bitandukanye ariko ndagira ngo nkubwire ngo hunga ngwino kuko Imana igiye kwitura umuntu wese ibikuri ibyo yakoze bibiri avuga ngo umuntu wakoze nabi aziturwa n'ibyo yakoze uwakoze neza aziturwa iwanye n'ibyo yakoze
umuntu wese agiye kuzahanyura imbere y'intebe y'urubanza. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo wakoze bizagutambutsa, ariko icyambere ni ugukiranuka. Hanyuma iyo usomye rero epfo hari kuri karindwi haravuga ngo abantu bashaka ubwiza, abantu bashaka icyubahiro, abantu bashaka kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Nimba ushaka kubaho kora ibyiza kugira ngo ubeho, kuko nudakora ibyiza abantu bari gushaka ubwiza bari kushaka muntu bitandukanye, abantu bakabishakira mu kwihindura uko Imana yabaremye, abandi bakabishakira mu cyubahiro. Icyubahiro kigushije abantu b'Imana, icyubahiro kigushije abantu, ariko birakwiye ko dukwiye guca bugufi. Icyubahiro ni icy'Imana, ntabwo nawe izagisangira nawe. Umugabo witwa Herode yijya ashaka ko hari icyubahiro cy'Imana, yumva kimunejeje. Abantu babonye ibyo akoze ngo yari amaze kwica uwo bita Yakobo mwene se wa Yohana, ngo amaze kumwica ngo abone Abayuda birabanejeje, yiyongeza na Petero. Ariko yumva abantu baravuze ngo none ubanza atari umuntu ari Imana, ngo anezezwa nabyo. Imana irarakara ngo marayika mukubita urushyi ajoga inyo. Ndababwira ngo icyo ni cy'Imana, uba ukomeye uwe woroheje, uba ufite ibimeze gute ube wubashywe mu karere, ube wubashywe ku isi yose. Ariko icyubahiro ndababwira ngo ni cy'Imana, ni mugihe nyiracyo. Turayigiha duca bugufi, twemera intege nke zacu, twemera ibyaha, dukorera umwami Yesu, niho tuzajya amahoro n'ibyishimo. Rero icyubahiro abantu benshi baragikunda, ugasanga mu matorero, ugasanga mu makorali, ugasanga mu banyamasengero. Icyo cyuba muri gushaka ko atari icyanya ari cy'Imana, mwaretse ko muzubahishwa n'uko mwubashye Imana. Abantu bashaka kwemeza abantu, nimureke mwemerwe n'Imana. Abantu bashaka kuvuga gukora ibyo abantu bashaka, mukora ibyo Imana ishaka, abantu bo bibiravuze ngo bazatugoka nituzabagarukira. Rero abantu bashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, tubishakije gukora ibyiza tudacogora. Wakoraga ibyiza, nimba utabikoraga bikore. Gukora ibyiza ni iki? Hari mu buryo bwinshi. Ugomba gukora ibyiza usenga, ukora ibyiza ufasha imfubyi, ukora ibyiza ufasha abapfakazi, ukora ibyiza mu murimo w'Imana. Ikitagenda ugikore, usura abarwayi, kora ibyiza wita ku bagenzi bawe. Nimba uri ufite ibyo kurya, wirya ngo uwo muturanye aburane, kandi abo musengana abo mudasengana, Imana ishaka kugira umumaro mu gihe cyawe. Nagira ngo mbabwire ngo wewe ushaka gukora ibyiza, nimba wumva utsinzwe n'urubanza, uraca bugufa uri ubwire Imana ngo nsanze nsinzwe n'urubanza, ubwire Imana ngo nsanze nakoraga ibyiza, burya nagendaga ndi umupfu kuko nagendanaga ibyaha, burya nagendaga ndi umupfu nagendanaga inzangano, burya nagendaga ndi umupfu imbere y'Imana kubera yuko nakiza nakoraga. Imana irakujya neza, Imana iraguha amahoro. Mwakeneza ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu, amen. Akadusenga Imana. Mwami Yesu, ndagushimiye, uri mwiza, ubere mwiza, gutegereje bose. Umurimbo ni uwawe, ni ukuri abantu bumvishije ijambo bakemera guhinduka, bakemera guca bugufi, bagasanga ari ibintu byinshi bakoraga ariko bakabikora utabazi. Hari n'ababikorana uburyarya, abantu bakafasha ariko ari uburyarya, abantu bagatura ari uburyarya, abantu bakubaka insengero ari uburyarya, abantu ari ukujya ngo abantu babareba ariko utabazi. Ndagira ngo wabarire abantu bongere babeho, babeho mu buzima bwa Gikristo, babeho mu buzima bwo guhamya, babeho mu buzima bw'ukuri, babeho mu buzima Imana ibashakamo. Ndagira ngo Yesu Kristo ubabarire abantu batababariraga kandi abari bafite ibyaha, ubeze ubatunganye. Urakoze, hereza umugisha bumvishije ijambo ry'ibiryo kububaka no kubazura no kubaha uburyo bwo kubaho none no mu gihe kizaza. Urakoze kuko ubyumvishe, ni ku Yesu Kristo umwami wacu, amen.